Hanyuma undi nta kuntu twazagiha imiti buriya igihwitagiza. Ahora ndavuga kiriya gishiki cye man, reka njye ntabwo nyikunda, kinesha umutwe, kirambangamira. Mba numva cyaranesheje umutwe bya cyane. Bisaba amafaranga wayakura he mwana? Ubwo se ni nkangahe nazajya ngavura umugabo arama yo guhanga ngavura? Buriya ntabwo yarenza n'icumi kubera ko ari umuturanyi. 5 yabyemera. 5 nabigavura mu minsi 2 yonyine. Ubwo rero ni ugushakisha ukabanza ukareba ko bizakunda. Njyewe rero reka mbe nkuretse nkurikirane iby'izi nkwi zanjye, ndabona n'imyotsi iba yanyishe n'ibicurane n'iki. Ubwo ndaza kukuvugisha noneho nitonze tuze kubivugana turebe. Ariko nayaguza no mu itsinda, ahubwo sinazavuga ko nazayishyura iki se? Yaza akajya ugenda ayiguha gake gakeya nk'ayo guhaha. Nta kibazo, turaza gusubira buriya, reka mbanze mpishe. Sawa rero, ugire umugoroba mwiza. Yego nawe. Sawa. Gusa ubu mbona atazi igihe twicariye ahubwo ataracyahibuka ubu we imyaka amaze i Kigali. Ubu se arahibuka? Ntawibagirwa iwabo, ajya umbabarira. Uwo muntu si we. Umva. Wasanga ati niwe uje hano. Tugende kureba. Nta wundi muntu twari twiteguye muri runo rugo. Ntawe. Ahubwo se abana njye ujya kumureba. Oya wowe jya. Genda umurebe. Jyayo. Nawe genda. Jye bitewe n'ukuntu umukumbuye. Yesu. Ahubwo nyine jya kumureba ntusanga. Ese wagiye kumureba. Ubwo birumva ibyayo nari ibintu byo gusimbana. Umva genda. Reba kari we nyabo. None se ya baby ndakazi, ya baby ndabona time zigeze. Ndabona 11:00 abanyeshuri bagiye gutaha. Ako se biriya biceri baduhaye ariko ubundi mbere kiriya byacu tuzakira nkaho turi bukire umukobwa wacu. Oya ntarebe nitumara kumushyikiriza urumva none direct ahita abiduhera ibyo byacu na ariko se nta n'akantu ufite ngo ducomeke noneho twaze tuhite tumuguhata noneho byataha. Ubushomeri bumeze nabi wakemuye. Ndo time zirahita. Sinabona ntabwo ari Bimeze bite? Yesu we ni karibu pe. Reza na mwakire. Ntabwo nsobanuye kubyiyumvira. Ntabwo nshobora kubyumva ko ari ndi kubona. Ibishitsi utari kumva. Gusa uyu ni we. Reka nkubwire. Mbere na mbere. Wowe umeze ute? Karibu. Reba nta kibazo ko ari mwene abizaniye se. Ni mwene. Nshuti. Ntabwo wabyizera. Koko. Tugiye kubibika tubika iki? Mumeze mute? Ibintu nk'ibi byiza. Nshuti nawe reka tube tubitse nta turabirya. Oya murye nta kibazo. Oya ariko turye mu kanya. Mu kanya. Murye nta kibazo ntabwo ari ibyari nta wundi muntu. Nari nabivuze ko nta muntu ufite Kigali ngaze ntabwo Kagari. Yagiye gusenga ariko ntaraza. Aha yibereye umunyamasengesho byaramurenze. Ese wari umeze ute? Wari umeze ute? Ntabyihorere i Kigali ni danje. Ariko umeze neza we. Reba ibyangwe. Reba ni igare nagurishije. Ngo igare. Igare ni nagurishije igare twarifashisha mu minsi. Ubwo bishatse kuvuga ko uzanye amafaranga. Amafaranga. Ubu ngubu urazana amafaranga y'ishuri. Mwari mukiga? Yewe, bitewe n'igihe wagendeye kuko ntibukaga n'uko Turakiga. Baratwirukanye ku ishuri. Barabirukanye. Imirima ya rubanda yose ni twebwe tuyihinga. Kandi mu mwari muzi ko nabibagiwe. Twari twariyakiriye. Nabaga mbafite ku mutima. Aha, yewe. Njye ahubwo rero mfite ubwoba. Narumvishije ngo i Kigali ngo niho haba abantu banywa inzoga n'itabi. Ubu narinzi ko byagushajije. Baratinywa. Nari nzi icyo ngiye gukora mu mujyi. Birumvikana. Ntabwo. Imana ishimwe kukitwibuka pe, nari nzi ko watwibagiwe. Oya, ntabwo nabibagirwa, ntabikwibagirwa bashiki banjye. Aha, yewe. Imana ishimwe ni ukuri. Tuba turi aha niho twibera. Ariko mumeze neza, nta kibazo? Tumeze uko nguko tubona se, wabigenza ute ko imihanda ikomeje kugorana? Umva. Ibintu ni hatari ariko. Ngenda Ahantu umva hose. Twakijyanira i Kigali. Ahaha, uramenye, uramenye. Utabitekereza. Aha. Kigali. Reka ajye i Kigali we ni umuhungu. Kigali igendwa n'abayizi. Igendwa n'abayizi. Hari ukugenda uri umwe ariko ukagaruka bakwaye na kadomo, ukagaruka muri babiri. Ayiwe. Gukina. Reka nkubwire ngo yagurishije ngo akagare, ubu se noneho nasubira bizagenda? Ifite se ryo ko baryibye, ubu urabivuga urabizi. Baramwakije we. Kigali ni kurahaza. Kigali ntaho. Barakwiba ugasigara ukanuye amaso. Se noneho ko wakoze imyenda mikeya? Yampaye. Umwenda umwe n'inkweto zonyine zo wakoze uyu munsi. Ese ko ari byo nabonye nyine bisa nabi? Avugishije nyoko kare, numva nawe ntarimo arabyumva. We n'uriya mukazana we basigaye babyumva kimwe. Yavuze ngo iki? Sigaye rwose mwaranyemye, nta hantu nshaka kugira ngo aranyereye rwose, mwabaye kimwe mwese, ubonesha umutwe ari nyoko. Njyewe se? Ariko wa muhungu Vex ko ejo abonye mwumvishije ngo mu cyaro, ngo noneho asigaye agenda aratara amakuru ngo bamuhaye akazi k'ubunyamakuru, wari ubizi? Akazi k'umunyamakuru? Ibyo ngibyo ntabwo nari nzi. Kuracyavuga gakeya nka mbere, ubundi bite byawe? Uze ni gakeya, ni uko gusa nyine. Ase nimero za mère uracyazibuka mu mutwe? Ntariho, ndazizi. Ah. Ubu ngubu kuri akajiji, uramutse ugiye nk'ahantu ukagira ikibazo, ubu ngubu uza njya kugutora hariya hepfo, ntabwo wabyibuka. Wari wabuze n'inimero zanjye mu mutwe, ntabwo ukwiye kuzitunga. Ariko inomero ze ndazizi. Ah, ntabwo ibintu byawe ukunda kuki ugaragara nk'umwana wa gatatu kandi utari ko byagakwiye kugira. Ariko natwo ntabwo mba meze Na n'ubu ngubu ntushaka kuvuga se wowe wavuye mu ntuza mu cyaro ejo bundi, yibutse sha ka kana ngo ni Chance, ngo bagateye. Ngo karatwite, nanjye niko mbyumva. Utabeshya? Ha, sha, mbona nawe nkabona ibintu usigaye wikora ngo ni uko waje inaha mu mujyi, nusubira ubwo mu cyaro ntabwo uzongera gukururukana n'abahungu. Kareka, njyewe sinjya nkururukana n'abahungu. Wabaye wa kangahe ku ishuri? Nabaye wa munani. Wowe n'ubwenge bwawe wabaye wa munani? Aha, kanze mpamagara umukecuru numve ninsanga umbeshya. Ntari bimubaza ariko. Urahita usubira. Oya, ntabwo nkubeshya. Ariko b'abaturanyi baracyabina. Karisiti nasize ufite iduka rikomeye inaha aracyacuruza? Ye baba we, ari aho atazi amakuru, nshuti. Abaye. Buriya Karisiti wasize asize riraduka byaragiye riracucuka, asigaye ibikarito byonyine n'ibirungo n'amasuruwayi. Karisiti yarahoze. Ye baba, yaragiye yigira mu bakobwa baramucucura. Nshuti we, Yagiye mu bakobwa. Nta kintu wamubwira muri karitsiye zina. Ahubwo se reka nkubwire, sibuka aka gakobwa. Kuko Mukamanzi wateretaga Ka gasheri kawe. Kakandi kwa mbere. Arakibuka se cyangwa ubu yageze mu mujyi akabona ibizungerezi? Ariko bagateye inda, ubu ngubu gasigaye kameze nabi. Bagateye inda. Yenda kugahitana mba ko kagira ngo iki. Si abana b'intara nuko. Yewe. Umva rero mbabwire, mwirinde. Twebwe se shahu waba waburaye, waba waburaye umuntu akaza kutera isisemi. Oya, nabura agushukisha amafaranga. Amafaranga. Tuzi kuyakorera. Uzi ko ngubu tugiye kujya mu kazi ko gutunda amatafari. Ubuse nirirwa nihiringa muri iriya mirima ya rubanda, ndahinga nkirirwamo, ukaza umbwira ngo uranshukisha amafaranga. Ntayakorera. Mujya gupfa gasozi. Yego. Ingoma zahinduye imirishyo. Ariko yari yaratubwiye ko agukumbuye, nawe twanze kumubwira aho wagiye. Ahubwo ubu ngubu wagenda ukamusuhuza, ukareba uko ameze, ukareba n'abandi baturage. Ahubwo banza mujya gupfa gasozi. Yego. Ibyo bibitindaho, none se ko wadusize hano, wabonye iyi nzu tubamo tuzayirya? Ugomba gushaka ibyo tuyiriramo. Isi ni danje kabisa, ariko naje. Genda usuhuze Karisiti, ibindi turabiganiraho. Reka dutegereze na Shimwe uyimubikire. Wasanga harimo amadorari. Naherutse ano n'isabune nyine, wenda ari mu gikoni ari guteka. Wapi nta mutima none se njye yanumye isabune mbona agiye none ubu ngubu igenda uhereza urutoki kadogo ntiyakizanye, ntabwo yakizanye, ntabwo ari wowe mbabwira. Ese nyine ko nagiye kugura isabune agiye gushaka ibyo guteka. Ubonye atinze ntabwo ushobora gufata umwanzuro wo kwifatira isabune ukabiteka. Ntabwo nzongera. Ntabwo oya batonze none iki pasire nk'umutindi hano hantu no ku muhanda bagufata wakintu ntabwo se ahubwo reba ko nta.